kabiri ukabona cyatangiye kuba umukara hejuru, brokoli itangira kwibera umuhondo, ariko iyo ukoresheje muraho neza, amahoro y'Imana abane namwe, kanezere ko mumeze neza. Njye ndashima Imana, meze neza cyane. Nahize ngo ndimo kuvuga mikoro itari kwaka. Mumeze mute? Hari igihe nigize gukora ikiganiro, narahagurutse ngiye gutangira, haje umuntu nyiramvange mpita mvaho nibagirwa nzimya sound, sinzi utundi tuntu nagiyemo, ndazamara nk'iminota 10 ndi kuvuga, ngiye kureba nsanga nta kintu cyajyagamo. Sorry, nsanga nta sound yari iriho. Sinzi ukuntu mbitekereje ko mu kanya nabwo byari bibaye, ndavuga ngo reka nze mbe ndi kuyacuranga nta sound. Bijya bibaho abantu nk'abantu mwe, nimba hari ikintu abantu bajya bivugisha, nubwo atari yo topic ariko katubivugaho gatoya. Hari abantu bajya bavuga ngo sha ngo ukuntu ngo uvuga ngo wowe ngo wenda abwira nka mugenzi we bose atari aba YouTube, ngo sha ngo ukuntu uvuga ngo uzi kuganira, ngo uzi kugira gutya na gutya, ngo nawe ufunguye YouTube cyane ngo ntabwo wabura ikiganiro. Nshuti yanjye, hari igihe wicara ukabura ikintu ubwira abanyarwanda, kabone nubwo waba wiyiziho ngo ngo uvuga ngo bingana gute. Burya pe, reba buri munsi tubare kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu, ibiganiro 6 buri cyumweru. Wenda ku cyumweru nyine ukaruhuka ntushyireho ikiganiro, ubikora katubare, ushobora kubikora nk'amezi 3 ubikora gutya ibiganiro 6, ariko ukwezi kwa 4 hatangira kuza 2, 3, ejo ukongera 4 ukabyuka, ejo ukongera bikagera. YouTube iravuna, nyikurira ingofero kuko yaranyigishije. Kandi nanjye nari meze gutya, araho najyaga mbona nkavugane kabisa, uriya muntu nkurikije ukuntu azi kuganira, ukuntu agira story, ukuntu azi gutera blague, ukuntu nyine hari ibintu ubona ku muntu ugatangira kumva ko nyine n'ibindi yahita bishobora. Hari igihe abishobora rero igihe gitoya, ariko rero nimba uri umuntu ushaka gufungura YouTube channel wiyizeye pe, unako hari wibwiraga ko mu buryo uzi kuganiramo n'abantu bawe ku ruhande, cyangwa uburyo nyine ushobora kuba wafata amasaha 3 uganira n'abantu ari wowe uri kubaganiriza byimbitse, ntibizaba ari cyo kintu gituma wumva ko washobora na YouTube channel ngo bitume unayijyaho. Ko hari igihe bishobora kuguhindukana mu minota mikeya, wareba ukuntu ibyo wibwiraga atari byo, yo ukahita ucika intege kandi wenda wari ugeze ahantu hadanditse. Bisaba rero kuba witeguye kwakira comment mbi nk'izo mubona ku bandi, bisaba kuba uri umuntu nyine udakururwa n'ikintu ngo abe ari cyo kimukoresha. Njyewe nabonye abantu YouTube idakoresha ari bo bayikoresha, sha baba bameze neza. Tumara n'igihe tubareba, twumva ibyo bavuga, tureba ibyo bakora, ariko iyo utangiye kugukoresha, ubwo ndavuga iyo utangiye kuzana ipupa y'amafaranga cyane, usanga watangiye uploading ibintu bitari ngombwa. Urugero, nimba uryamye mu cyumba wowe n'umugore wawe cyangwa wowe n'umugabo wawe, ukajya kutwereka icyumba cyawe n'umugabo wawe, kandi nimba hari ikintu cyihariye muri ubu buzima, icyumba cy'umugore n'umugabo, ni ubundi bishoboka kandi biranashoboka cyane, icyo cyumba cyakabaye ari we n'umugabo wawe mukigeramo mwenyine. N'abana banyu ntagomba nibaza ko ari ngombwa, kuko umwana asaba aje gukoramo iki? Si aharara, si mukiniramo agapira, si aho mukorera inama. Umwana nawe ntagomba numva ikintu abaje gukora mu cyumba. Njyewe hari ukuntu nabonye kera abantu batinyaga kwinjira mu cyumba cy'ababyeyi babo, ariko ubu ngubu nabonye byarahindutse. Ujya kubona ukabona umuntu nyine utazi, wenda urugero umureba kuri YouTube, ariko uzi ishuka we n'umugabo we barayemo uwo munsi,
oya hari ku ruhande rwanjye ababikora ntabwo mbibasiye ntimuntere n'amabuye ariko ku ruhande rwanjye mba numva icyumba cyanyu cyaba kirimo igitanda cya danje nyine kimwe ubona buri wese ukavuga ngo ni cyiza, cyaba nta gitanda kirimo matera iri hasi, ni icyumba cyanyu, ni icyumba cyanyu mujyamo mugakoreramo gahunda zanyu mukaganiramo ibintu byanyu, ni ahantu mwembi muhurira mwambaye uwundi mwambaro utari nk'uwo tuba turi kubona abantu bose. So rero hari ibintu bike nifuza ko twaganiraho, ubwo n'ibyo ngibyo bijemo nyine, ariko icy'ingenzi cyane ni iki ngiki tugiye kuvugaho. Uyu munsi tugiye kwiga utuntu dukeya cyane, duke cyane. Hari igihe menya ikintu nkavuga ni kubera iki ntagisangiza abantu banjye bo kuri YouTube channel, wenda ko ushobora gusanga hari uwo bifashije nawe bikaba byamugirira umumaro. Hasi ubu nijoro shawe uziko hari igihe buyaga nsanze hari ibintu nari nanditse nashyizemo amakosa. So rero ni muri urwo rwego nifuza kubasangiza kuri ibi bintu. Hari abantu uba usanga bumva yuko muzajya mwihanganira amajwi nimugira ibindi bintu mwumva ku ruhande. Iwacu ni ku muhanda, hari igihe haba hari abantu b'abajirani barimo baraganira amajwi yabo akaba yazamo. So hari abantu baba bafite firigo mu rugo ariko ugasanga aragiye ahashye nk'imboga zizamara nk'ibyumweru nka 2 cyangwa 3. Nimba hari ibintu ngewe ntakunda ni uguhaha ibintu byinshi, yego birakorohereza aho kugira ngo ugire stress yo kuvuga ngo uyu munsi ngo nagiye guhaha, ngo buri cyumweru ngo njya guhaha, ngo gutya ngo bintera ngo ibiki. Umwanya umwe ni byiza kubera iki? Uhaha ibintu bikaza bikamara icyo cyumweru mukabikoresha bikarangira bikiri bizima. Nimugere hantu ho kuvuga ngo ngiye kubifata tubiteke vuba vuba, ngo kugira ngo kubera ko watangiye kubona ko byatangiye gupfa. So rero hari abantu bibwira ko firigo ngo ibakiza ibyo bintu. Oya, ni ukuri hari ibintu tubika muri firigo bitagomba kujyamo, noneho hari igihe tubibikamo tukarenza igihe n'ubundi bigapfa kandi biri muri firigo kandi warabiguze amafaranga. Uba ari ukugira ngo ugende ugure tangawizi wenda katubare ibiro 2 cyangwa 1 n'inusu, cyangwa tuvuge tangawizi za 2. Uguze tangawizi za 2 urazizanye uzishyize muri firigo, buriya tangawizi ntabwo zijya muri firigo, zirangirika aho kugira ngo zigumane ubuzima. Ntabwo zijya muri firigo, ntabwo tangawizi zijya muri firigo. Uragiye uraziguze urazizanye uzikubise muri firigo, muzibitse igihe uzijugunye mwarakoreshejeho nk'iza desi, izindi zose zipfuye gusa mukazijugunya. Aho ngaho burimo kunguka cyangwa buri guhomba. Birutwa nuko wavuga ngo nguze tangawizi z'igihumbi kanzijyane nshaka ukuntu nzibika mu rugo tuzikoreshe, nizishira wenda nta mwanya mfite wo kujya ku isoko muri karitsiye ziba zihari, ugure nkeya muzikoreshe. So tangawizi rero ni kimwe mu bintu bitagomba kujya muri firigo. Uburyo ngewe nabonye ushobora kubikamo tangawizi ikaba imeze neza ikanamara igihe, ni nko gufata envelope cyangwa tuno dufuka tujya guhahiramo utwinshi baba batugurisha desa, ukagafata ukagasasa nk'ahantu mu gikoni hatari hasi. Wenda nimba ufite utu etajeri mu gikoni ukarebamo ahantu usasamo ugashyiraho tangawizi. Ngewe nabonye ubwo buryo ushobora kuba wayibika ikamara igihe hejuru y'ibyumweru 2. No, ibyumweru 2 iba ikimeze neza. Ngewe narabigerageje ibyo ngibyo mbabwira mbona ibimeze neza. So tangawizi mu bisanzwe mu buryo buri bwa nyabwo ntabwo igomba kujya muri firigo. Icyo ni icya mbere. Hari n'ibitunguru. Ibitunguru ngewe nshobora kubika muri firigo biba bimeze gutya. Iyo twakoresheje igitunguru ari kinini ntitukimare, kiriya kindi kiba cyasigaye kuko tuba twakuyeho cya kiboro cy'inyuma, kandi wenda ubwo twagikoresheje saa sita, nimugoroba turi bwongeye kugikoresha. Aho kugira ngo kijye mu gikoni gitora imyanda kizana ubuzizi. Hari ukuntu igitunguru iyo kiri ahantu usanga cyazanye ubuzizi hejuru ukabona cyabaye ukundi kuntu iyo kimaze umwanya wagishishuye. Twebwe rero turagishishura, ubwo umuntu akagikoresha, yarangiza igisigaye akagishyira muri firigo ku buryo nimugoroba aza kugikoresha kimeze neza.
ariko ntabwo nacyo ari igitunguru wajya kubika muri firigo ngo kijye kumaramo iminsi myinshi, kereka wabikase ukagira ukundi kuntu ubibika, ariko ibitunguru ntabwo bijya muri firigo, biriya biba bikiri nyine kikiri cyose wenda wagishishuye gusa utagikase ngo ujye wenda kugishyiramo ngo kijyemo barafu, oya. Iyo ukibitse igitunguru muri firigo nacyo kirangirika. Uba usanga ibyakabaye bikugirira umumaro bivuye mu gitunguru biba byangiritse byashizemo. Ubwo igitunguru ni icya kabiri mu bintu bitajya muri firigo. Icya gatatu kandi abantu benshi cyane bakora ni ugufata kokombure bakayishyira muri firigo. Nanjye ntarabonera iryo somo nyine ngo mbimenye ko kokombure itajya muri firigo, nayishyiragamo. Kandi uzarebe kokombure iyo uyishyize muri firigo ifite ukuntu igenda yari nini, ikagenda imera nk'aho iri kunyunyuka, inyuma ikagira uruhu rumeze ibi nanjye kuvuga kambireke, iragenda ikagira uruhu se ndavuga rumeze gute, ni igiki kita kimera nka, ubundi uzarebe nk'iyo umuntu yakarabye yakoze muri omo noneho akuma ntiyisige, hari ukuntu umera nk'uko gutya mu kiganza habaye ukabona hagiye hazamo utuntu twegeranye twabaye nk'umubiri wafatanye ukuntu, nyine yita imera nk'iyakushutse ukuntu, sinzi niba ariko navuga, iragenda igahinduka, hari n'izita ziba nk'umuhondo iyo zimazemo noneho igihe. Na kokombure rero ni byiza kugura kokombure nkeya uzi ko zizakumaza iminsi runaka, nazo ukazibika ahantu nk'uko ushobora kubika zo, wenda si ngombwa kujya kuzishyira ku kintu cy'agafuka cyangwa envelope, ushobora kuba ufite akantu k'agapaniye ukazishyiramo ukazibika ahantu hari aho ngaho hasanzwe, ushobora kuzishyira mu gikoni zikabona nyine akuka zigahumeka. Ibyo bintu byose ndi kubabwira iyo bifashe ukajya kubishyira muri firigo bitagomba kujya muri firigo biragenda bikangirika, ibintu umumaro cyakabaye kikugirira mu mubiri ukakibura. Kandi noneho ugasanga waragiye ugura indobo ya kokombure kandi mu by'ukuri ngo ni uko ari akadefa abamama tugira iyo twagiye guhaha, ukagenda wasanga kokombure wenda akadobo bari kugatangira reka twifashishe 1000, ukabura ziguze kandi mu rugo ntimuzikoresha koko, nyine ngo mube muzikoresha cyane, uzikoresha rimwe na rimwe, nko mu cyumweru ugasanga uzikoresheje rimwe, uragiye uguze umudobo wuzuyemo kokombure utagiye gukoresha, ngo ngiye ngo nkunda ngo firigo yanjye ngo iyo yuzuye imboga ngo nkunda ngo iyo bimeze gutya pe, aba ari byiza, biba bisa neza iyo firigo ipakiye, ariko bakayipakiramo ibintu ugiye kugira ikintu nyine ubikoresha, apana kujya kuyuzuzamo ibintu biri aho ngaho bidafite ukuntu bimeze neza. Mujye mureka tugure ibintu nyine tugiye gukoresha, wigomwe uvuge ngo buri kuwa mbere ndagenda mahe ibintu nzi neza ko bizarangira ku cyumweru, ku wundi wa mbere ngende mahe, gutyo bituma umuntu adapfusha ubusa amafaranga. Hari igihe uba udafite uburyo ubikamo ibintu cyangwa utabuzi, buriya muri firigo habamo uburyo umuntu agomba kubikamo ibintu, kabone nubwo byaba byemerewe kujyamo. Uzarebe n'imiteja imaze hafi wenda nk'iminsi 6, iyo itari mu ishashi iri nko mu kaboro warateretsemo hariya, hari ukuntu ugenda nayo ikananuka yari ibyibushye ikamera ukuntu igakonjama, hahandi uba ubona nawe utagira apeti yo kuwuteka. Rero ni byiza ko bimwe akenshi ikindi kintu nabonye ngiye kibika ibintu neza muri firigo ni amashashi. Ufite uburyo ubona ishashi nziza ushyiramo iyo miteja, ushyiramo pavuro. Ikindi kintu nabonye nagerageje gukora ni ziriya pavuro z'amabara. Iyo umuntu azibitse muri firigo na ziriya z'icyatsi, nubwo wabishyiramo umunsi umwe, iz'umutuku zangirika mbere ya ziriya zindi z'icyatsi, sinzi impamvu. Nimba hari umuntu wabibonye atubwire muri comment se n'iki kibitera. Ngewe nabonye ziriya z'umutuku n'iy'umuhondo nigeze kuzigura ari 2 zo
ngura n'izindi nyinshi z'icyatsi mbishyira muri firigo rimwe, aba ari binini biriya bintu ntabwo wapfa guhita ubiteka umunsi umwe ngo uzabimare, ariko nagiye kubona mbona ziriya z'amabara zipfuye mbere y'iz'icyatsi, simbizi aho impamvu ntabwo nyizi pe, niba hari umuntu ubizi atubwire. Ikindi kintu rero umuntu atagomba kubika muri firigo harimo tungurusumu. Tungurusumu nimba hari uburyo bworoshye bwiza nabonye bwo kuzibika, ni ukuzifata ukazishyira ku gafuka zikaba ziri aho nyine zifata akuka zimeze neza. Ushobora kuzibika kimwe n'ibitunguru, ushobora kuzibika hamwe na tangawizi, ibyo bintu ushobora no gufata akantu, ariko nibikunda nzabakorera video mbere ukuntu ngewe ibintu bitaba muri firigo mbibika kandi bikagenda bikamara iminsi bimeze neza rwose, kuko nimba hari ikintu nize ni uko ngomba kurya ikintu nanjye mu maso yanjye mbona gisa neza, apana nka kwa kundi uba ufite botike ukareba ibirayi byatangiye kubora ukaba ubyohereje mu rugo, kwa kundi uba ucuruza inyanya ukareba ngo izatangiye gupfa ngo ukazohereza mu rugo, ngo mba numva mbishoboye nanjye reka mbanza ku kantu keza nkihereze, niba kandi ubona ikintu nawe ubwawe utagikoresha ntugatume undi muntu ukimuha, ntabwo aba ari byiza, biba ari bibi, biba bimeze nk'aho ufite nyine agaco ko kwikunda cyane ugakabya, cyangwa se ko nanone hari ukuntu umuntu akunda amafaranga cyane bikaba bibi, ukiyima ibintu by'ingenzi kuri wowe, ibintu byakakugirira umumaro, ntabwo ari byiza. Bantu mukunda amafaranga nkanjye mujye mugerageza mwihereze namwe ibintu byiza, apana ibintu byo gufata ibintu bigiye gupfa ngo abe ariwe ubikoresha. So rero bimwe mu bintu ngewe nakoreye ubushakashatsi mu rugo iwanjye, apana kuvuga ngo ni ahandi cyangwa iki, ni ibintu nagerageje mbona birakunda, nanasomye mbona koko ntabwo ibyo bintu mbabwiye biba bigomba kujya muri firigo, ariko icyancanze ni icyo ngicyo pe, umuntu ukizi adufasha atubwire ku kintu kijyanye na ziriya puwavuro z'amabara. Ikindi ziriya puwavuro z'icyatsi nazo iyo ufite ishashi ukayishyiramo ishu, akandi kantu nabonye kamfashije kumenya nyine ukuntu ushobora kubika shufureri na borokori bitangiritse kandi bikamara iminsi, hari kuba wafata borokori ukayitogosaho gato cyane na shufureri ukazitogosaho gatoya, ukazibika mu maboro zimeze gutyo zitogoshejemo gakeya, zimara iminsi. Hakaba no kuba ushobora kubifata ukabikura kuri kiriya ndavuga ngo ni igiti cyazo, ukadukuraho ukadushyira muri bogisi ukatubika dupfundikiye, nabwo nabonye zimara iminsi zimeze neza kuruta kuri ukigura kimeze umunsi wa kabiri ukabona cyatangiye kuba umukara hejuru, borokori itangira kwibera umuhondo, ariko iyo ukoresheje bumwe muri ubwo buryo mbabwiye zimara iminsi. Nigeze gutogosa borokori abana icyo gihe bari barwaye ubugendakanwa, kandi murabizi ntabwo ishya ngo ihwane cyane, ifite ukuntu isigara mu biryo, rero ntabwo bari bari guhekenya, nayibitse iminsi myinshi, ntababeshye ngiye ntabwo nkunda kurya borokori, ntabwo mbikunda, mba numva ntazi ukuntu kimpumurira, birananira nyine turayibika imara hafi iminsi 6, zamaze hafi iminsi 6 ari nzima. Izo borokori nizo kandi umumama twaziguze wo mu muhanda mushimire yarakoze, ntabwo nyine naramubwiye ufite borokori nziza, nuko ndi kubona ntazo ninzitwara zahita zimfana, arambwira ati wowe ugenda uzitogose gatoya cyane, ubundi uzazibika iminsi irenze isanzwe uzibika nimba uhita uzibika gutya zimeze. Naragiye borokori ndazitogosa, turazibika iyo minsi yose ari nzima, umunsi ukurikiyeho abazirya nyine bazibashije batari nkanjye barazirya kandi zari zimeze neza. So rero ushobora kubika borokori na shufureri muri ubwo buryo. Ikindi kintu nabonye ikibiringanya, iyo nacyo ukibitse mu ishashi kimara iminsi kimeze neza nyine, ariko mu ishashi ugashyira muri firigo, apana kujya kubisiga gutyo gusa. Akandi kantu keza nabonye, niba ukoresha sesitomate igasigara, kuko abantu benshi nzi ko bakunda kuyiteka wenda ari igice, kiriya cyasigaye ujye wiyeranja ugishyire nko muri firigo, ariko ubwo nimugoroba ugikoreshe kivemo birangire, apana kujya kuyirazamo, n'ubundi uyitindijemo yazaho twa tuntu tw'umweru ikamera nk'aho ifite imisatsi, ntabwo nayo rwose aba ari sawa kuyibika, ifite n'ukuntu itangira kumera nabi.
ariko iyo uyifashe ukayibika nuko nkuko nabwiye igitunguru cyasigaye ntabwo igikoni cyawe gipfa kuzamo ubuzizi. Buriya mu gikoni hashobora kuzamo ubuzizi akenshi wenda mufite imineke. Ikindi kintu, ntabwo imineke nayo ari byiza kuyishyira muri firigo pe sha. Kuri njye nabonye atari byiza. Ushobora kubikora wowe ariko ntabwo ari byiza. Ruriya ruhu rw'inyuma rutarugira ukuntu ruhinduka kandi umuneke imbere ari muzima, ariko ukumva ntabwo ugize apeti yo kuba wawurya kubera ukuntu inyuma biba bigaragara nabi. Rero n'imineke nari nyibagiwe, ariko umuneke rwose ntabwo ari ikintu cyo kujya gushyira muri firigo. Ikindi se ubu ni igikira, numva nta kindi kintu nabonye. Ibindi byose kubibika mu maboro ni sawa, kuba ufite wenda za dodo ariko zitogosheje, epinari nk'ibishyimbo, ibintu nk'ibyo ngibyo byo nta kintu biba bitwaye. Ikiba kigoye ni ukubika imboga, ariko ubwo buryo njye nabonye bumeze neza, bushobora kugufasha mu gihe udafite amashashi yo gushyiramo iyo miteja, gushyiramo ibyo bindi byose. Ushobora kwifashisha nyine ubwo buryo bwo kuba watogosa borokori, shufurere ukabibika bitogosheje. Imiteja yo ni byiza kuyibika uko iri, ntabwo ari kujya kuyitogosa hanyuma warangiza ukagura ibintu bike. Nubwo ufite firigo yego nini, ujya gupakiramo ibintu uzajugunya nshuti yanjye. Buriya umuntu amena ibintu byo kurya ntabwo aba ari sawa. So rero ni ibyo nifuza kubaganirizaho. Muhamagare muri Sunroot babaha umuti w'amavangingo, mugende mubabwire ngo turashaka Kitarasa. Uwo muti ni mwiza, ni mwiza. Nimba uzi ko uri umudamu ufite urugo rwawe, cyangwa se uri umukobwa ufite boyfriend mujyana mu mayendereyo, ugende ubabwire ngo ndashaka Kitarasa. Cyangwa ubahamagare ubabwire uti mwansobanuriye byimbitse kuri Kitarasa, urayikeneye. Kitarasa ni nziza cyane ku badamu. Muhamagare 07 9 20 36 510. Ndabakunda cyane, Imana ibamere umugisha.